aha tukiraho twihuta ibi bintu reka mbabwize ukuri narababwiye ngo ntabwo ibintu bizabahira ibintu ni bibiri naraje hano nakora umukobwa ubuvugizi nkora advocacy arangije arambwira ati washyana we ninde wakubwiye ngo uvugire nakutumye kumvugira ndavuga ntabwo nakuvugiye navugiye igitsina gore muri rusange na narakuvugiye ntazi ko ari wowe ntabwo nakuvugiye si nkuzi navugiye igitsina gore muri rusange mbibutse ko uko bimeze ntabwo tuzigara twihanganira cyberbullying yaba ikorerwa umwana w'umukobwa aha ngaha mwantemabuye ngo nafungishije ntama sinigeze mufungisha kuzana akamanika amafoto y'abo bavuga ko ari burongore iryo joro nagenda arongore bene wabo ntabwo nari kubyihanganira munyijundike ntacyo muzantwara wazanye amafoto y'abana ari gushyiramo igitsina mu cyabo ntabwo nagombaga kubyihanganira byarangiye nawe yegerejwe inkiko ntabwo nzigera kureka kuvuga ikibi gihari kugeza igihe zizakamwa zitahanye ntabwo ndangaha muri wese nawe nyishyurira leti my friend nta wuntunze ubwo ngubwo ni inkuru igize icyaha nzakwepana n'itegeko ikintu ncungana cyo kuri iyi mihanda ni ikigize icyaha gusa naho mwebwe ntacyo muzantwara muzandeba muhekenya amenyo icyo nzakora ni ugukwepana n'icyankuza n'itegeko se tu ibyo ngibyo byumva uko bibe ihame uko niyo mpamvu ureba mbere yuko mvuga inkuru making ashobora ko yamaze gushyirwa hanze n'ikinyamakuru kandi nasanzwe nyizi turi kumwe ncungana namwe kugira ngo mutanta mu mutego wo kunshyira mu itegeko icyo ni cyo ncungana nacyo ndabazi ndabakunda kandi batinya kubi ibyo nabibabwiye kuva nagera aha ndabizi namwe murankunda kandi ntimunkunda nanjye ndabizi ko munkunda mumbeshya niyo mpamvu nanjye bakunda kandi batinya kubi bivuze ngo sinzigera mbaha opportunity yo kunshyira mu kibazo ariko nzabesura kugeza ku munsi wa nyuma kugeza igihe umunsi naguye muri uwo mutego mwarangiza nanjye bakanjyana amaboko atari ayanjye ariko nkiri aha ngaha nkivuga bigakunda ntabwo muzamirana amazi mugikora ibisa n'ikibi twese dukora ibibi twese tugira amabi ariko twumve ko ni inshingano za buri wese gufata icyo kibi tukacyamagana tukitandukanya nacyo urimo kunyumva so uzangaho ukaza unyereka ibya bibiliya mukaza mukambara ikanzu ya padiri warangiza inyuma ukajya my friend abapadiri nibo barongora utwana tw'uduhungu bagaripinga bakambara ikanzu ngo nimwumurebe ibyo mvuga nimwumve ibyo nkora the fuck so the thing is turakomeje mbibutse ko inkuru y'ejo tuzakoraho ni Bruce Melody n'uwo bita Gayeri nyuma yo kujya mu kabari bita shooters bagiye guserebura anniversaire ya sebuja cyangwa nyirako kabari hanyuma umukobwa cyangwa inshoreke ya Gayere ikesurana n'indi bakarwana batashye bageze ku muhanda wa Sonatibe I mean wa Rwanda Expressway ya Sonatibe baragonga bagonga ipoto bagonga na bya biti biri mu muhanda ngo bimwe bihenze Melody arayisimbuka ariruka aracika na Gayere barirukanka ibyari inzoga zibavamo imodoka isigarana umubawonsa amakuru angeraho nuko polisi ishinzwe umutekano mu muhanda iri mu iperereza yo gukoresha kamera zo ku muhanda basanga basimbutse iyo modoka bakirukanka bakayisigaho bawunsa barafatwa babazwe ibiko bigize icyaha so abakunzi ba Melody abakunzi ba Gayere baba ari amahoro umuhogo uduhogoreza wa Melody uzongera kuririmba ntabwo airbag yaba yawurize ibitekerezo bya Gayere no kuzanga kudukoca akatubwira uburyo bakoresha amafaranga atatubwira uko bayakorera yaba ari amahoro muze kumbariza ayo makuru ejo nzaba namaze kumenya ibimenyetso byose nzaza ahangaha mbatarame urumva hagati aho ibya telefone ya DBN yiri Burundi byaheze bite space cyangwa dosiye ya Medi nibyo yakorewe aya masaha akaba adashobora kujya i Burundi tuzabigarukaho minisiteri yamutumiye hari umuntu unyandikiye amagambo ndayasoma sindi uvuga izina rye ko ngiye kuyabasomera mugerageze munyumvire nababwiye ko ntari akabati uyu muntu ex ntari buvuga izina rye aranditse ngo mugerageze mwumve salut ishu ya Medi ndumva iri politiko I'm not gonna say the name ntabwo nakuri iryo kosa nyandikiwe n'umukobwa ntabwo ndivuga izina ry'umukobwa uryanditse ishu ya Medi iri politiko ndumva iri ishu ya Medi ndumva iri politiko yagiye muri Amerika kuri refugee status habaye ko yahura na perezida w'igihugu yagiye ahunga byatuma pressure ishu ye ya okay, prosesi iye na na na
nationalism izi washaka kwandika na washaka kwandika iki na I mean ni citizenship yese ndabona yanditse mu gifaransa okay ubwo nuvuga ni nko kuvuga ngo bamwambura nationality igihugu arimo iseswa kuko yaba yarahageze bishingiye ku kinyoma ubaye uhuye na perezida w'igihugu wahunze mu gitaramo cyabereye muri icyo gihugu waba warahunze iki aba basore benshi bagiye muri ubu buryo icyo kibazo kirabareba kuko bimenyekanye muri immigration ko bageze i Kigali byasubira irudubi thank you anga mpagize ikibazo ubwo ni mu mwigisho ufite ubwenge uburetse gato tugende turebe reka twemere kwimenyekanisha ntabwo ari umwe kumumenyesha kumwigisha basi ibyo uburetse gato turagenda gake kumwigisha turagenda gake aha ngandaza kugaruka gakeya why reka tubyemere uko nubwo nzi ko muraza kumwigisha niba ariko bimeze ira ministeri yatumiye aba yitizena ni iyihe bifite mu nshingano mu nyibutse ntabwo ari ministeri ni RDB kwitizina biba mu nshingano za RDB okay ni mu nshingano za RDB hanyuma RDB aya masaha ngiye nshaka kubabwira ko nubwo media cece tatavuga media ari mu gahinda kuko ubu tuvugana sinzi niba bajya gukora igitaramo mu Burundi tubyibuke neza kambabwira history ukuntu byagenze nubwo tuzayikorera space yayo media riri mu birwa bya Karahari Medi yari yagiye kurya ubuzima kuko i Burundi bari bamuhaye amafaranga atari makeya yo kujya gukorera igitaramo ndetse yari yane avance y'indirimbo yagomba gukorana na Sat B Medi ari muri ibyo birwa yabonye telefone ivuye muri RDB Medi ugomba kuza ukita izina hanyuma ukanataramira abanyarwanda uzaba uri kuri stage na niyo ntabwo ugomba nari mfite igitaramo i Burundi bizagenda gute iyo arange ugomba kuza gutaramira abanyarwanda invitation y'igihugu ntiwayanga media bayi murunga banga bo mwibuke yari amaze kurya amafaranga y'i Burundi my friend nituza kureba aya masaha ntabwo tuza kwinjira in deep ndi kunyura hejuru cyane media byarangiye afashe invitation yo kujya kwita izina azi Kigali udufaranga bahaye Medi ntanu yarahurira amafaranga y'i Burundi ntanu yagomba kwishyura ngo bikunde kuko bamuhaye urusenda RDB ntimigeze ngo bamuhanze inyarwanda mwamuhaye udufaranga twica ntikize Medi araza araririmba ikibabaje kurusha ibindi ntimwigeze mureba cyangwa muganire kuri kiriya kibazo cy'uko nagomba guhandura ikibazo cy'i Burundi kandi muzi ko yarafashe amafaranga kandi muzi ko mwamabwa yaramaze kuyakoresha umwanya we muramwishe murawishe arangije asigara ari gufesinga izo ngaruka mwamuteje dusubira inyuma gato ibyo ngibyo twemere ko wenda nawe yagomba gukora balance yagomba kubirangiza nk'umunyarwanda yagomba kubihanduringa ikiteye uburakari navuga ko mwari mwamukoresheje nka backup kugira ngo inyungu zanyu zigere kuri papasi yanyu Medi igihe cyarageze ajya kuri stage yavuye kwita izina muri arena my friend ariyo iyi message amaze gusoma ntekereza ko niba ari byo mwagendeyeho kuki mwamwafa mwamwe niba mubizi ko byagomba kugenda mwamuhamagariye iki niba iyi message ko umuntu yinyandikiye niba ari ibi mwamuhamagariye igihe Medi baramuhamagaye my friend Medi aririmba indirimbo ya mbere ku bantu mwari muri arena murabyibuka Medi baramuhamagara ajya kuri stage aririmba ibaze kuvana Medi kuri stage atararimbira nta wamusimbura Medi aririmba indirimbo ya kabiri akiririmba indirimbo ya kabiri my friend Medi bamuvanye kuri stage nk'umuntu nk'umwana uri guhengereza filime kwa Yanga muri bukaba mwaje guhengereza gasobanuye bagahita babakubita ikintu ku idirisho ugahita uva ku gipfumu rukiruka Medi bamuvanye kuri stage nk'umu underground cyangwa mu upcoming Medi makuru mfite nuko yagiye muri stage agaturika karira ibi bintu birababaje Medi ahita ta ibaze yaba abanyarwanda cyo kuririmbira ntimuba muririmbije kuko icyo mwashaka mwabe no kujya mu gitaramo abantu bazaze muri arena baraje uwo niyo yari ninde ari kumusanga muri ntuza muni murangiza mu mukore kuri stage ngo perezida araje ngo niyo ngo aje kuri stage umuntu mwuruje indege mukamuvana muri vacances yari ibereye i Burayi yagera ngo mukamugenza uko
hanyuma aya masaha akaba ari gufacinga ibibazo by'ukuntu agomba gukiranuka n'abarundi bamurakariye. Agiye mu madeni, stage murayimwimye, aba bahanzi bacu baragowe, aba bahanzi bacu baragowe. Ibutsa abantu uburyo bategetse Medi kuririmba live kwa ngwiki tapfuye nibyo byarabaye se. Iyi space tuzayikora tuzabivimuzi. Muririmbishije Medi live hanyuma nani icyo cyamamare gikuru cyavuye muri Amerika kiririmba playback. Medi mu mwishuru urusenda icyo cyamamare mu gihereza kayabo. Ubu ngubu Medi ari mu madeni yo kwishyura i Burundi. Satibi navuganye nawe. Satibi n'uyu munsi afitiye indirimbo ya Medi na Satibi ntabwo yigeze ikorerwa video. Kubera ko itakorewe video. So ibingibi rero tubwibutsa abantu ko iyi miziki bivuga ngo izatera imbere gute mutaduha agaciro mugahereza abanyamerika agaciro. Medi mu mwurije indege araje aririmbye kuko Medi yataza. Anyway tubyihorere. Amakuru mfite umuntu wa connectinze. Amakuru mfite umugabo umuntu wari ukogeza kiriya gitaramo ni umutipe wo muri Kenya uvanze ni wari ufite rya soko niwe wazanye niyo mu Rwanda kiriya gihe. Amakuru mfite ni uko agiye gusaba Medi imbabazi muri Amerika ibyamukoreye kuri stage mu Rwanda. Nta wavuga kuri ibi bintu nta wabivugaho nanjye ndi Medi nava mu muziki narangiza ngo Medi ngo ntabwo asohora indirimbo ngo nkwi ngo nkwe. My friend ntabwo ibi bintu reka mbabwire RDB ibintu mwakoreye Medi ntabwo ari byo mwamukoreye ubuhemu ntabwo kuki mwamwitabaje kuki mwamukoreye mwarangiza mukamuzana mukamugira kuriya umunyamahanga ruje kumusaba imbabazi kandi ibintu nyoherereje urindo nyoherereje ibi bintu urumva cyo tuvuga ukuri yatubwiye mu mazina yabyo. Nta makuru avuga kuri ibintu nyoherereje. So tukira aho ngaho abantu ntabwo mwari mubizi ariko RDB tumira Medi nubwo ashize iminsi itari mike Medi ibyo mwamukoreye ni agahoma munwa. Rero nimujye mubona bano bahanzi bacecetse cyangwa ngo nibabaha indirimbo bakanabivamo nta gaciro mubaha. Muzi imvune zabo muzi akamaro ko k'imiririmbire yabo muzi akamaro k'ibihangano byabo ariko ntimubiha agaciro ugafata uri umunyamerika wazimye ukamuzana ukabikora neza uziko nta musaruro ashobora guha abanyarwanda badashobora no kumukunda nk'uko bakunda Medi ugafata Medi ukamuzanira fomu. Kumutumira bazi iyo status y'ibyo byari amakosa aha RDB sinyishigikira. Mbabare imagine toi. So tugira aha ngaha rero RDB ibyo mwakoze ntabwo bikwiye ndakubwiza ukuri Medi ibyo mwamukoreye ntabwo bikwiye bano bahanzi baraceceka ariko hari ibyo mwakoreye ugasanga ntabwo ari ibyo mwagakoreye mwana w'umunyarwanda. Ntabwo ibintu mwabakoreye ari byiza. Sande fata ijambo kuri iki kintu. Allez-y. Merci beaucoup à vous. Anyway, Godfather, urakoze cyane. Njyewe ijambo nari ngiye kuvuga ndari hawezo mu kanya gatoya. Ariko ndashaka kubwira X hano iyo turi kuganira, X n'uwo muntu wakoresheje message, tujye twirinda kuba suruse y'amakuru y'ibinyoma cyangwa tudasobanukiwe neza. Hari amategeko aranga ubuhunzi
kuba impunzi uhunze igihugu bitewe n'impamvu, hari n'amategeko agenga uko kigarukamo. Wakoze ikosa ntahite icyaha njyewe ko wabikoreye kutabimenya, ntabwo kugaruka mu gihugu wagiye uhunga niba ari nabyo koko bigomba ngo uhure na perezida w'icyo gihugu kugira ngo bibe byakugiraho ikibazo cyangwa bikwambura ubuhunzi. Aho ni ubwenge buke cyangwa ubumenyi ubifiteho ukore wiyigishe ku byerekeranye n'ubuhunzi no guhunga. Ntabwo umuntu abarwa mu gihugu ko yahuye na perezida. Ikindi sinzi niba ufite amakuru meza ahagije ko mediya aba yaravuye mu Rwanda ahunze, icyo cyo ntabwo nakikuburanyaho, yenda mufite aho mwabiganiriye. Ariko nashaka kukwigisha ko kugira ngo ubwo ubuhunzi bwawe ubwamburwe cyangwa bukugireho ikibazo cyangwa bigende gute, ntibisaba ngo ube wahuye na perezida w'icyo gihugu. Ubundi wezo umwanya ni uwawe. Wezo nguhaye ijambo, nari mfite umwanya ni uwawe cyangwa ndihe Rwanda rw'ejo. Sorry, nari ndimo mfinya agatoki kuri telefone Awa. kubera urabizi aba arimo amakode tu. Yes, ndabasuhuza. Reka nkomereze muri uwo mujyi wari urimo. Uwo muntu rwose agende yihugure amakuru afite nayo muri karitsiye. Kuri immigration ntago ari uko bikorwa. Aho noneho yabyiciye nawe yavuze ngo uri kumwe na wa mu perezida w'igihugu wavuyemo. I think bari abatipe ba Medi na The Ben bagiye bajya muri Rwanda Day, kandi muri Rwanda Day nimba nibeshye, ariko niko ntekereza. Rwanda Day perezida ubwiwe abarimo, ariko immigration ukuntu ikora rero, iyo ufite citizenship uba ufite indi status, you can go anywhere hano mu gihugu wavuye muhunga ukijyamo, kuko uba ufite nationalite ya cya gihugu kindi wagiyemo, kuko igihe guhata nationalite sometimes hari igihe ureka bwa bwene gihugu wundi wari ufite. Iyo ni iyindi kesi ndashaka kudiskasi ngano, ariko uwo muntu wazamuye iyo ntuza rwose nimba ari hano ari kutwumva ntago ari byo. Nimba ari umuntu wakubwiye cyangwa se ari umwarimu wakwigishije, ugende usubire ku ishuri umubwire ngo nsubiza minerevari yanjye, ibyo wanyigishije ntago ari byo, wandiriye amafaranga y'ubusa. Back to the topic. Okay, simvuga ngo ndi ntuza ko uyu mutipe yafashwe, ariko nanone I was expecting yuko ari bu bwitabe, kubera yuko nkuko ejo twabivuze iriya message, I'm pleasing umuntu w'umunyamakuru ashobora kuba yakurikiranwa n'abantu benshi. Ibyo yakoze byamugiraho ingaruka, aho mbona bigana bija bizamugiraho ingaruka, unless jori ubwiwe bashobora wenda kujya mu nzego z'abunzi bakaba babikorera aho ngaho. Ariko nanone ahantu mbona bishobora gutera ikibazo ni uko ibyo yavuze ari umuntu ukekwaho ko yari umutangabuhamya mu rubanza rwakaswe n'inkiko rwanyuzwe muri due process. Aho ngaho umutangabuhamya we, nimba ari ibyo ko ari ubutangabuhamya wemewe n'inkiko, afite amategeko amurinda kuko ntago aba akiri aho ngaho. So ni nkuko wahohotera undi mutangabuhamya uze gutanga ubuhamya arusha and so on, kuko wenda ntiyanigaragaje, ashobora kuba wenda yari whistleblower, kandi whistleblower igira protection yayo mu mategeko. Sinzi wenda amategeko yo mu Rwanda nimba icyo kintu bagifite, ariko umutangabuhamya I think agira amategeko amurengera, ambwira amategeko birahanwa, bihanwa n'amategeko ahantu ari ho hose. Ngiye amategeko nzi yo muri Amerika, whistleblower ari amategeko rwose ahana, kandi ahana nabi. Iyo umuntu yagerageje guhohotera umuntu watanze amakuru afasha urukiko, aho rero bishobora kumubera bibi cyangwa se bishobora guprocedinga bigenda mu nzira itari nziza, ni igihe byaba bifashwe mu maboko na leta, akaba arivuga ati wenda yahonyoye amategeko agenga rubanda kuba yahohotera umuntu watanze ubuhamya mu rukiko. Ni ukuvuga nimba uhohoteye umuntu mutanga ubuhamya mu rukiko, icya mbere na ba bacamanza rero nabo ni nk'aho n'amategeko ni nk'aho utabuyemera, ushobora kutemeranya
ushobora kutemeranya n'umwanzuro w'urukiko ibyo byo ni ibisanzwe ariko nanone ukubahiriza umwanzuro w'urukiko ushobora kutemeranya nabyo kuko mu rukiko si ngombwa ko wemeranya n'uko ruringi yakozwe uko batufasha umwanzuro ntago ugomba kwemeranya nabyo ushobora kuvuga ko wewe wumva yuko urubanza rwaciwe ntago bikunyuze ariko kurengaho ukaba wahohotera umutanga w'uhamya kandi uri umunyamakuru hari umuntu nabonye atingi ni umuntu nakaza ngira ngo wenda ari smart enough ariko naje gusanga afite nuza chambre y'amarangamutima mu mutwe we rameke kandi ngo sorry rameke uriya wundi nimba ari beka nari mbeshe rameke ngo kabyara imana bwe nimba ari beka arimo kudefendinga ngo binyura muri media council and so I think the guy naje gusanga all the time siding na side ya oppressors abantu bose nagiye mbona siding side yabo nabantu bakoze ibyaha sindabona ari kuri side ya victim I don't know why sinibaza ko bya umunyamakuru yajya kuri cyaha uko yishakira ngo nukubera ko afite badge y'umunyamakuru wenda akore nibyaha wenda atari ukuvuga ngo wenda yakoze icyaha yanditse inkuru wenda CEO bisaba ko ari bwiyandike cyangwa aragenda guhutugwa mu rwego rushinzwe abari rw'abanyamakuru nimba ari media council yarahohoteye yakoze bully kandi none cyaha turi kuvuga hano yari arimo ashaka guprotectinga cyangwa umutanga buhamya ashaka guhohotera ni umuntu waruri wenda ukekwa kuba yaratanze amakuru kijyanye na sexual abuse cyangwa sexual harassment no ugasanga umuntu umunyamakuru sosiyali ngo kubera ko ari umunyamakuru akoreshejwe arashaka gukoresha iyo title y'umunyamakuru akumva yuko afite uburenganzira na audacity na authority yo kuba yahohotera undi muntu uwo ari we wese kubera yuko umuntu wenda w'inshuti yiwe cyangwa umuntu yiyumvamo cyangwa umuntu bafite ibyo basangira cyangwa wenda nimba baranasangira wenda gukora ibyo bikorwa bimwe akumva yuko afite authority yitwaza ko ari itangazamakuru uyu ari umunyamakuru sinibaza ko umunyamakuru afite immune afite immunity soza sinibaza ko umunyamakuru afite immunity yo kuba yakora icyo akora ngo kubera ko ari umunyamakuru ngo wende yo bamuvuga ngo abangaba rero ni wa mungano ujye wumva muri za human rights avuga ngo itangazamakuru ngo rihohoterwa ku isi ngo iki n'ibiki oru nabo bijandika mu byaha nk'ingurube abanyamakuru rwose professionalism yanyu ITK y'inuza y'ubunyamakuru mujye muyishyira imbere ari ikindi nagaye cyane kuba wise abanyamakuru hano bararimo baza kudefendinga instead of yo kudefendinga argument yabo bakaza gukoresha jeskizo as a supporting argument ku byo argument yabo kuba bari gukora biriya rwose ni toto n'ubwana biri shallow kuri njyewe ntabwo wagenda muri iki kuvuga ngo kubera ko ngo nakoze ngo icyaha ngo therefore ngo nonese ngo kanaka ko yagikoze ukaba ngo iyo mutaramufashe ngo kubera ko nibyo ngo ngenga afatwa ngo kubera ko ngo nonese ngo kanaka that's a stupid argument izo argument rwose nimba uri umunyamakuru ufite izo argument warize rwose ugende ufate impapuro zawe rwose ugende usabe ubushure ku ishuri ubwire mwarimu agusubize amafaranga kuko etike ntayo wize rwose agusubize minerevari yawe thank you urakoze cyane Rwanda rwejo ufite umunota umwe kubera iki umunota umwe se kandi abandi bahabwe ndagukwambura uraburana nanjye ufite ubasha bwo kuburana nanjye ngaho tangiye itegeko icyari kinzanye n'undi narinje kumenya narinje kuza gushyigikira ibintu maze kuvuga mu kanya wavuze ngo uradutinya kugeza igihe tuzaguta mu mutego uradutinya kugeza igihe tuzakwishima hejuru narinje kuvuga ngo ntabwo najyaga ntekereza Okay. Uje kuvuga ibyoroje kuvuga ugende ubyandike. Ubinyandikire cyangwa ibyo bitekerezo byawe ubyandike cyangwa uzabikorere space. Hello. Reka nshimire abantu mwese twabanye mbibutse ko mbakunda kandi batinya kubi. Nibyo arashaka kuvuga. Rwanda rwe ndabakunda ariko mbatinya kubi. Urumva? So, mbabwire ngo abo twabanye mwese mugire umunsi mwiza twavuze kuri topic zitandukanye. Mbabwire ngo uyu ni akasongo yiwa mbibutse